Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data turi mu nzu y'Imana turanezerewe tunejejwe n'Imana mu mitima yacu murabizi ukuntu Imana inezeza abayo ibihe byiza tuba dufitanye nayo mu nzu y'Imana ni ahantu heza mu nzu y'Imana ni ahantu heza umuntu aba yumva afite amahoro asesuye umuntu aba yumva aguwe neza rero Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha kubwo intambwe mwateye muza mu nzu y'Imana ubu ni ubwitangiye Imana ikunda kandi Imana ihembera ibyo dukora byose mu murimo w'Imana ibyo dukora byose ngo duheshe Imana icyubahiro ntabwo ari imfabusa ntabwo ari imfabusa kubera ko Imana ni urukundo Imana iraturinda Imana itwitaho iyo tubaye mu byayo nayo iba mu byacu rero nshimye Imana nanone ku umwanya mwiza wo kuvuga ijambo ryayo n'amahirwe akomeye kandi biha agaciro cyane rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana Imana yampaye kuri uyu munsi ariko mbere y'uko turisoma reka tubanze dusenge Mana turagushimye kubwo kuturinda turagushimira urukundo rwawe dutangaje turagushimira imbabazi zawe ziturinda turagushimira uburyo twitaho iminsi yose uburyo ubana natwe uburyo tugirira neza ibyo byose Mana turabigushimiye wakoze rero kuzana mu nzu yawe twabanye nawe kandi twavuze byinshi imbere yawe Mana twagushimye wabyumvise n'ibyifuzo mwami wabyumvise kandi uri Imana isubiza rero tugeze mu mwanya wo kugira ngo nawe twumve icyo tubwira duciye bugufi rero mu mitima turiyoruheje duhaye ikaze ijambo ryawe kugira ngo rigire icyo rikora mu buzima bwacu ijambo ryawe mwami dufunguye imitima ngo turyakire udushoboze kurishyira mu bikorwa urakoze rero nanjye ugiye kubivuga ntaba ari njye mwami aho izina ryawe ryirishyirwa hejuru reka rero uvuge natwe twumve nitwumva kandi twumvire kugira ngo icyubahiro cyose kibe icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero nawe kuri uyu munsi turasoma mu bami ba mbere igice ni cya cyenda turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa cyenda abami ba mbere igice cya cyenda duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa cyenda reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Imana iburira Salomo nuko Salomo yuzuza inzu y'Uwiteka n'inzu y'ubwami n'ibyo yishimiye gukora byose bukeye Uwiteka abonekera Salomo bwa kabiri nk'uko yamubonekeraga i Gibeyoni Uwiteka aramubwira ati numvise gusenga kwawe no kwinginga kwawe wingingiye imbere yanjye nereje iyi nzu wubatse kugira ngo izina ryanjye ribemo iteka ryose kandi amaso yanjye n'umutima wanjye bizayihoraho iminsi yose nuko nawe nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagendaga ufite umutima ukiranutse kandi utunganye ugakora ibyo nagutegetse byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe mu Bisiraheli iteka ryose nk'uko nasezeranye na so Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzabura umuntu wo kwicara ku ntebe y'ubwami bwa Isiraheli ariko nimunteshuka cyangwa abana banyu mukanyimura ntimwitondere amategeko n'amateka yanjye nabashyize imbere mukajya gukorera izindi mana mukaziramye nanjye nzarimbura abayisiraheli mu gihugu nabahaye kandi iyi nzu nereje izina ryanjye nzayijugunya imve mu maso kandi abayisiraheli bazaba iciro y'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose kandi iyi nzu nubwo ari ndende
uzayinyura imbere wese azatangara yimyoze ati ariko niki cyatumye Uwiteka agenze iki gihugu n'iyi nzu bene aka kageni bazamusubiza bati nuko baretse Uwiteka Imana yabo yakuye basekuruza babo mu gihugu cya Egiputa bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera niyo cyatumye Uwiteka abateza ibi byago byose. Mbo iri jambo ryo tugiye kuganiraho mu minota mikeya kandi ni ijambo risobanutse, ni ijambo risobanutse. Salomo muramuzi ni umuhungu wa Dawidi. Salomo wamaze kuzuza inzu y'Uwiteka yarasinze asenga isengesho rikomeye cyane ashimira Imana igitangaza ikoze, ashimira Imana ko yamushoboje kubaka iyo nzu, asaba Imana kuba muri iyo nzu, asabira ubwoko yari ayoboye bw'Abayisiraheli kugira ngo Imana ijye ibareba neza, Imana ijye imwumvira cyane cyane igihe berekeje kuri iyo nzu, cyane cyane igihe bagaragaye muri iyo nzu yari imaze kuzura y'Uwiteka kugira ngo Imana ijye yumva kandi basubize. Aha rero tubwiye amagambo meza cyane. Imana ubwayo iri kuvugana na Salomo kandi iri kumushimira. Ndavuga ati numvise gusenga kwawe no kwinginga kwawe nabyumvise. Bene data iyo dusenga Imana irumva. Dusenga Imana yumva, dusenga Imana isubiza, dusenga Imana y'urukundo. Aha rero gusenga kwa Salomo kwari kumviswe kandi uko yasenganye umutima uciye bugufi. Yari umwami ategeka igihugu cyose guca bugufi no gusenga bashimira Imana igitangaza yari ikoze cyo kubashoboza kubaka inzu yayo. Barasenga kandi babishyizeho umutima, basenga bashima, basenga basaba. Imana yumva gusenga kwabo, Imana yumva Salomo. N'iby'igiciro n'iby'igikundiro iyo uyoboye aho waba uyobora hose ariko ugaca bugufi ukubaha Imana ugasenga. Salomo yari ayoboye igihugu aca bugufi arasenga, asengana nawe yari ayoboye, Imana iranyurwa. Ushobora gusenga uri umuyobozi w'ikintu, ushobora kuba uri umuyobozi w'itorero ugaca bugufi wowe muyobozi ugasenga, ugasengana nawe uyoboye, bishimisha Imana cyane. Ushobora kuba uri umuyobozi wa korali ugasenga, ugasengana nawe uyoboye, mugaca bugufi mugasenga Imana, Imana irumva kandi irasubiza. Ushobora kuba uri umuyobozi w'ababyeyi mu rusengero runaka ugafata umwanya ugahamagara uyoboye mugasenga, mugasenga mukaririra Imana, Imana irumva. Gusenga uri umuyobozi, gufata initiative yo gusenga uri umuyobozi ni byiza cyane. Ushobora kuba uri umuyobozi w'urugo, umuyobozi w'urugo. Ushobora kuba uri umupapa, umutware w'urugo, ugasenga, ugasenga ukinginga Imana, ugasengana nabo uyoboye cyangwa se ugasenga ubasengera, Imana irumva. Ushobora no kuba uyoboye urugo uri umumama kuko hari abamama bayoboye ingo, ibyo rwose biriho. Ariko ugafata umwanya ugasenga, ugasengera, ugasengera abana, Imana irabikunda cyane. Rero biba akarusho iyo uri umuyobozi w'igihugu ugaca bugufi ugasenga, iyo uri umuyobozi w'ikintu runaka no mu kazi ye. Ushobora kuba uri umuyobozi wa kampani ntacyo byabitwaye nawe usenze ugasengana nabo ukoresha, mugasengera akazi mukora, ni byiza. Nubwo gusenga ni byiza. Aha rero baribanda cyane ku bayobozi, kubayobora ko gusenga ari bya mbere. Gufata initiative ugasenga ni ikintu cyiza kandi ikintu gikomeye Imana ikunda. Salomo rero yarasenze kandi arumvirwa, Imana yabo numvise gusenga kwawe no kwinginga kwawe
none ibyo wasabye ndabiguhaye. Nemeye ko inzu yuzuye nanjye nemeye kuyibamo, nemeye kuhaba rwose nk'uko wabisabye kugira ngo njye mbana namwe nkaba Imana yanyu namwe mukaba ubwoko bwanjye tukagendana. Iranamubwira ngo kandi wowe Salomo nugendera imbere yanjye nk'uko so yagendeye imbere yanjye, ugakora ibyo gukiranuka, ugaca imanza zitabera, ukubahiriza amategeko n'amateka yanjye, n'Imana yamubwiraga, nanjye nzakomeza ubwami bwawe, nzakomeza ubwami bwawe, nzagukomeza nkurikije indahiro narahiye, narahiye ubwoko bwanjye bw'Abayisiraheli, nkurikije indahiro narahiye, narahiranye na so Dawidi, nawe nugendera imbere yanjye ugaca bugufi, ukemera kugenda mu mategeko yanjye, ntimuhindukirire izindi mana ngo muzunamire muziramye, nanjye nzabakomeza. Yongeraho ikintu gikomeye cyane, aramati ariko nimuteshuka mugahindukirira izindi mana, mugasenga ibigirwamana, mukabyikubita imbere, mukabiramya, muzahura n'ingorane, kuko n'iyi nzu mwujuje nubwo ari ndende gute izajya hasi. Nawe kandi Abayisiraheli nimuteshuka mugasengera ibigirwamana, muzabarimbura, muzaba igishungero mu mahanga, abantu bose bazajya bibaza mu byagenze gute. Ibintu bikomeye cyane, aya ni amagambo akomeye cyane bene data. Ikintu cyitwa gupfukamira izindi mana, ikintu cyitwa gutera Imana umugongo ugahindukira ibigirwamana ukabiramya, ni ikintu Imana yanga urunuka, igihe tukimenye. Kubera ko Imana yacu ishoboye byose, Imana yacu iradukunda, Imana ni inyembabazi, ntacyo yatwimye nta n'ikizatwima. Imana yaduhaye Yesu nk'umwana wayo w'ikinege, nta n'ikindi yatwima. None rero kuyitera umugongo munagahindukira ibigirwamana akabiramya akabipfukamira, aba yiteguye guhura n'ingorane kuko bigira ingaruka. Aravuga ati iyi nzu nubwo ari ndende uku muyubatse kandi byarabavunye byararuhije, ariko nimuteshuka mugahindukirira ibigirwamana mukantera umugongo izajya hasi. Ababizi barabizi kuko igihe cyarageze nyine barateshuka, yanzu kuko yagiye hasi. Isiraheli kuri ubu ababizi barabizi, Imana irababwira ngo muzaba iciro ry'imigani ngo abazajya bahanyura hose bazajya bavuga se byagenze gute, aba bantu Imana yabahoye iki, iriya nzu ko yagiye hasi yasanyuse byagenze bite, ngo bazajya basubiza ngo nuko abimuye Imana, nuko abimuye Imana bagasenga ibigirwamana bakabipfukamira bakabyubakira, nicyo cyabiteye nta kindi. Ijambo ry'Imana rero naho rishingiye bene data, twirinde cyane mu byo dukora, twirinde cyane mu byo tuvuga, twirinde cyane mu misengere yacu, twirinde cyane gukorera Imana kwacu, twirinde cyane kugira ngo tutimure Imana, Imana ikaturakarira, ngo abantu bazajya babaza ngo se byagenze bite, aba bantu byagenze bite, kubera iki ari abanyabyago, kubera ko inzu yasenyutse ikabigera hariya, kubera iki habaye amatongo. Nuko abimuye Imana, nuko abimuye Imana, noneho ikiri ubu ngubu nuko abanze kwakira umwana wayo Yesu Kristo yabahaye ikamutanga kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga rero ngo abantu banze kwakira umwami Yesu, abantu banze kumwizera kandi ariwe twahawe, abo nabo bazahura n'ibibazo, bazahura n'ingorane kuko Imana nta kitakoze. Ni ukuvuga ngo bamaze kwimura Imana nyine y'Abayisiraheli, bamaze kwimura Imana bahindutse nk'abanyamahanga, nabo bagiye mu bigirwamana nk'abandi bose, Imana nyine yarabajugunye, yarabajugunye, inzira senyuka,
rusengero Yerusalemu rurasenywa. Ariko Imana itanga amahirwe ya kabiri. Imana yatanze amahirwe ya kabiri itanga Yesu Kristo. Noneho ntiyamuha Abayisraheli gusa, iravuga ati n'abanyamahanga nabo uzamwizera wese azakizwa. Ayo mahirwe niyo turimo bene data, kuko twe twari abanyamahanga. Ubundi amasezerano yari Abayisraheli nibo bagenderaga n'Imana bagakorana nayo, bateshutse rero bayiteye umugongo, tugirirwa ubuntu natwe bwo kwinjira. Rero ayo mahirwe twe kuyapfusha ubusa, twemere tuyoborwe na Yesu, twemere tumwizere atubere umwami w'ubugingo bwacu, kuko nta yindi nzira ijya kwa data ni Yesu Kristo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Rero natwe turabwirwa ngo Yesu nitumushyira ku ruhande, Yesu nitutamwitaho, tugakora ibyo twishakiye, ni akaga gakomeye. Rero ijambo ry'Imana riratuburiye, nk'uko n'abakera baburirwaga, ntabwo Imana itabagize, yarababuriraga, yabagiraga inama, yavuganaga n'abari ku muntu n'ikibazo. Umuntu aranga akaba ikibazo, umuntu aranga akaba ikibazo imbere y'Imana, ariko ingaruka nazo ntabwo zibura kuza. Ubwo rero nahacu wo guhitamo, tugahitamo neza, tugahitamo icyo Imana ishaka, tugahitamo Yesu, tukamukorera, tukamwamamaza, tukamamaza ubutumwa bwiza, tukabwiriza abantu inkuru nziza y'agakiza twaboneye muri Yesu Kristo, abantu bakihana bagahindukira. Rero abantu bave mu byo barimo, kubera ko Imana yacu ni Imana ireba, ni Imana ibona byose, ni Imana igenzura. Iyo bitagenda neza nyine biba bitagenda neza, iyo abantu bari kuyoba biyobagiza Imana ibibireba, kandi ingaruka ntabwo zibura. Rero twemere ijambo ry'Imana tugengwe naryo, twemere rituyobore, tugendane n'Imana mu byo itubwira, tuba abantu Imana iyobora bakemera. Mwene data niba waranateshutse kwihana biremewe, ni nabyo Imana ikunda. Guca bugufi ukihana ni nacyo Imana kujya kuriraga Dawidi cyane, si uko yari intungane no kujya Imana ibwira Salomo ngo nugendere imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagenderaga imbere yanjye, nuko Imana yemeraga Dawidi. Dawidi Imana yamukuriraga iki? Yamukuriraga ko niyo yacumuraga yarihanaga. Rero ikibabaza Imana mu gihe cya Aroni, ko abantu badashaka kwihana, abantu barakora ibyaha nkana, abantu baratukije izina ry'Imana nkana, ntibashake kwihana, ntibashake guhindukira. Ibyo rero bibabaza Imana. Rero bene data twisubireho, niba wanakosheje wihane, tujye mu murongo Imana yishimira, kubera ko ni Imana y'ukundo. Mwakoze rero kuza mu nzu y'Imana, Imana ibahe umugisha. N'abazakurikira izi nyigisho nyuma nabo Imana ibahe umugisha. Reka twese twemere kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, twemere ritugire inama, twemere kugandukira Imana kugira ngo Imana nayo ijye iduha amahoro, ijye iduha imigisha. Reka dusenge. Mana turagushima kubw'ijambo ryawe ryiza, n'ijambo rituburiye, ritwereka ko tugomba kubaho ku Mana karamata, tukagendana na Yesu Kristo Imana yaduhaye kugira ngo aduhe agakiza. Mana udushoboze kubaha Yesu no kugendera mu nyigisho ze nziza, no kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro. Rero abaje mu nzu yawe mwami ubahe umugisha, abari kumva ijambo ryawe bahabwe umugisha, n'abazaryumva nyuma nabo bazahabwe umugisha. Reka twese mwami duharanire gukora ibyiza, kubera ko aribyo bikunezeza. Urakoze rero duhe umwuka wera kugira ngo atwigishe kandi akomeze kutumurikira, kandi natwe tumwumvire mwami, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yawe.